Mugiye mu Rwanda dukomeje gahunda yo kwirinda icyorezo cya Covid-19 giterwa na gakoko ka coronavirus. Bamwe mu baganga nabo bakomeje gufata ya mbere mu guhangana n'iki cyorezo ari nako bakurikirana abarwayi cyangwa se abakekwaho iki cyorezo. Umwe mu bakorera mu bitaro bya Kibagabaga kabunya muryango rugaga rw'abaforomo abaforomakazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Madame Mignone n'umwe mu bantu bafashe iya mbere mu kuba bari muri iyi serivisi cyangwa se muri iyi gahunda yo guhangana n'iki cyorezo cya Covid-19. Ari mu bantu bakiri umurwayi wa mbere wagaragaye mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu ubwo iki cyorezo cya Covid-19 cyahagaragaraga. Twamuganirije tumubaza niba nta bwoba yagize, atubwira ko aje makoba gake ariko kandi ngo nyuma yibutse ko ari umuhamagaro n'akazi ke agomba gukora neza kandi afite ubwirinzi nk'uko yari yarabitojwe. Aragira n'indi nama abandi baganga bagenzi be. Nk'umuntu wambaye umubiri, iyo wumvise ko umuntu wapimye yabaye positive kandi yari positive ya mbere igaragaye mu Rwanda, umuntu nabaye nk'ugira ubwoba gato, ariko ntibwatinze cyane kubera ko nibutse ko uko mbisabwa kwambara nari nikinge mu buryo bushoboka, kandi muri uko kwirinda kose nkabanzi ko nubwo bwose byaba bibaye naba ndi mu murimo wo gutabara igihugu kuko twari twatewe, ariko ibyo nakoze byose numvaga mu mutwe wanjye ko nabikoze nk'uko mbisabwa, kandi nkaba nsaba abandi baganga kutagira ubwoba cyangwa gutinya ngo be gukora umwuga wabo nk'uko bagomba kuwukora, kubera ko icyorezo kuba cyaraje ntibikuraho gukora ibyo dusabwa nk'abaganga mu kwirinda turinda n'abatugana. Yanadutangarije ko kandi iyo bagiye kureba ahantu haketsweho umurwayi wa coronavirus ngusanga ari bamwe mu baturage bica gahunda yo kugoma mu rugo ngo ugasanga barahuriye baje gushukamiriza. Yaduha urugero rw'ahazwi nk'inyamirambo, nabwo agira inama atanga ku baturage n'abandi bose bashobora kuba babonye umuganga cyangwa se abaganga baje gukurikirana umuntu ukekwaho iki cyorezo cya Covid-19. Twebwe duhura na benshi, ariko akenshi imbogamizi dukunze guhura nazo iyo tugiye nko kureba umuntu ukekwaho kuba yaranduye yarahuye n'uwanduye, bitubera ikibazo guhura nawe muri quartier bose bahagaze bishe gahunda yaguma mu rugo baje gushukamiriza bategereje kureba umuntu uri busohoke mwaho. Tukaba dusaba abaturage kuba baguma mu rugo, kandi umuntu uba ukekwaho tuje gufatira ntiwamubone ngo bamuha akato, umuryango wose wawe wabuza guhaha, babe bawubuza kuba bagira ibindi bikorwa bakora nko kuba bajya gushaka ibiryo ibyo bahaha mu mabutike. Kubera ko uko yabarwaye niko nawe uyu munsi ushobora kwandura. Ubwo rero tugasaba abaturage gutuza, kandi icyo cyorezo bakakibona hose aho banyura, bigatuma bakomeza kwirinda mu buryo bwose bushoboka nk'uko leta ibisaba. Yakomeje asaba abaturage muri rusange kurushaho kwirinda iki cyorezo baguma mu rugo no kubahiriza andi mabwiriza atanzwe n'inzego zibishinzwe cyangwa zibite mu nshingano. Celeste na wirusha amaboko, BTN TV i Kigali. Bamwe mu bahinzi bakora ubuhinzi bwabo mu bishanga kuri ubu barataka igihombo gikomeye, aho bavuga ko ikigembwe cy'ihinga kibabera impfabusa bitewe n'imvura idasanzwe iri guteza imyuzure ikangiza ibyari byitezwe gusarurwa. Kuri ubu amerwa akabasubiye mu isaho, bakavuga ko kwa gahinda gashira kandi aribagara bitewe n'ingaruka icyorezo cya Covid akanyerezo 19 iterwa na coronavirus yugarije isi, bityo ubukungu bw'isi bugahungabana, aribyo bigira ingaruka ku muturage muri rusange. Hano twari turimo turahinga dutegereje yuko bizera tukagira icyo dusarura, ariko iyi mvura nyine n'utwari turimo iratwangije. Ubu dutegereje ko igishanga gikamuka mu kwezi kwa gatandatu tukazongera tugahinga, nibwo umuntu ahinga igishanga mu kwezi kwa gatandatu, ariko ibi byari birimo ubu birapfuye birangiritse birarangiye. Nka gutyo igishanga cyuzuye imyaka twahinzemo irapfa, nago umuntu aba akisaruye. Urabona nk'imyumbati yari irimo hariya hasi aho ishorera imizi, mbese aho imyumbati ibiri irabura. Buri cyo umuntu aba ari bugongere kuba yaramuraho ni nk'imbuto biriya biti, nibyo niyo mbuto umuntu atera, mbese muri make ni imbuto umuntu aba ari buramureho, ariko ibyo hasi imyaka iba yapfuye iba yarangije gupfa. Ibijumba ibishyimbo buriya byarangije gupfa nta kindi, ibyo ibijumba biborera hasi mu butaka n'imyumbati nayo iborera hasi mu butaka.
ure imbuto keretse imbuto y'imyumbati yonyine biri habiti nibyo mbuto ibishyimbo byarangije gupfa buriya nta kintu umuntu yaramuramo kubona uyu muceri ikintu bimeze nta muntu uzasarura kandi yaritwa ko yahinze ejo mora nabibona kuko iyi mvura twavuga ko ari nkaho iri mu ntangiriro zayo zo kugwa rero bivuze ngo nta kintu kimwe bazabonamo ubwo ingaruka nuko nimba hakuraga minerivare y'abana kokura mitweri y'abana nawe ubwe urumva deja ni inzara kandi ibi bihe turimo urabona ko bigiye guteza ikibazo cya ekonomi mu bantu no kuri leta muri rusange deja urabona ko ari ikibazo cy'imibereho kiri gukomeza kigira ngo nimba arwanaga ko ahantu ariho azakura ubushobozi ntabwo bigishobotse ubu ni ahangaha uri kubona gutya ariko wavanshuka ukomeza ngo usange ariko bimeze urabona ko ni igihombo gikomeye cyane nyabugogo hari igihe iyoba hanyuma rero ikatumenera muri za mboga hanyuma rero umuntu akaba ahuye n'igihombo giteye ubwoba kirenze kandi ariho areba imbere n'inyuma ariho hamuhaga icyo kurya ku buryo ndetse umuntu aba yumva abonye uwamutera inkunga yamufasha Bakomeza bavuga ko kubera ko benshi bibumbiye mu makoperative kuri ubu atakwitega umusaruro wabo w'iki gihembwe cy'ihinga ahubwo akaba yabagoboka muri rusange. Nishyize muri sansi ko nanjye ndi umuhinzi nge nabona yuko ikigaragara cyo nuko ni bakore nyine uko busanzwe bakora bashyiremo imbaraga uko bakora kuko ntabwo ikigaragara cyo nuko bagomba kureberera abaturage kubareberera nta kundi nibarebe ko babona ibintu bimeze nimba hari kuko deja nemeza ko iyo basaruye ntabwo byose bijyanwa mu rugo kuko hari ibijyanwa muri koperative ayo makoperative kuvuga ngo byanze bikunze bagomba gutorera bakavuga bati uyu mwaka iyi sezo nta kintu mwigeze mubona ahubwo sezitani muhinga bakaba babafasha kubona ibihingwa kandi byakwera ntibagire icyo babacaginga minisiteri ifite mu nshingano z'ibiza ahubwo ishobora kuba yadutera inkunga mu gihe tuzaba twiguye isuka dutangiye guhinga wenda ikaba yatwoherereza indi mbuto kubera ko indi yangiritse ntabwo twabona aho tuyikura ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ibifite mu nshingano ntibyadukundira mu gihe bazagira icyo badutangariza tuzabigaruka amakuru yacu ataha Janvier Semigabo PTN TV mu mujyi wa Kigali